Mukobwa wancebeje biriya bintu nabibabujije kera, biriya bintu byo kunzanira abasore iwanjye narabibiyamye. Urwo na mukuru wawe ntabyo arakora. Wowe ngo wungane utyo Ntabwo ari utaragira imyaka 30 iwanjye, ntukanzanire umusore hano, ntukanzanire. 30 yose? Iki nabivuga nakumva namukubita n'ibuye nkamwica, namukubita n'ibuye nkamwica. Ngiye kongera kubona umusore hano, namukubita n'ibuye Erega nkamwica. nawe Ni ukuri pe. utera amahane. Ni- Kose 30. Ubu se utera Umukobwa amahane. iwanjye ariko muzi igihe nyoko yabansigiye mu Ariko ngano. mfite akantu ushaka gusura. Akahe se kandi we? Ndashaka kujya gusura masenge wanjye. Cyane. None aha ngaha. Cyo kugenda ariko utegukayo kandi byari nibyo kugira umuntu uguhagarika mu nzira, ndabyanze. Ntabwo nagiye hagarara. Uko ugiye ariko uhita ubirinduka nk'uko imodoka uzihita ugenda, uhita ukata gutya. Aha ugenda, ugenda ariko nawe mukobwa. Ubeshye ngo ngiye gusura kaka kandi ugiye gusura chéri wanjye rwose. Kandi njye kumusura nta kundi, imyaka 30 yose ngiye nayitegereza, ntabwo nakwirwa nitegereza imyaka 30 yose. Uwo muntu ushize isaha ninde? Umuntu utangiye kunkomangira nindera? Ah. Iminsi myinshi ese se chéri, ese none uko nzi ko papa wagufuye none Umva, ndamushyitse ngo ngiye gusura masenge, mpita nikatira hano. Wumva se ubundi twigiye hano mu nzu? Siba. Sibarata dore gisibe. Banza uyishyiremo. Mushiki wanjye. Aro Wi! Ah, amakuru ni meza, amakuru se wagize hari ikibazo? Eh. Harabuze ariko nyine ntari cyane rwose, sinabohereje n'akanda mbese namwe mwakohereza kuko turataha. Aya bagezeho. Kuva ngo ntaho mutesi ntaho yabagezeho. Ah, mushiki wawe, ibyo bintu umbwira nawe. Ejo nariho namwiyohereje mu gitondo kare kare ngo arajeje kubasura. Akarakara. Ubwo baba bamwiciye mu nzira ukabura kuvuga ngo na n'ubu ngo ngwiki ntayo yabageraho. Reka bumwupiye, bumwupiye, bumwupiye. Katarimo kuvuga uraza birayi. Reba nabwo aravuga. Gusa kutatubwiye ngo dutangire uremo nimba wa wemeye. Ariko kanya uzi uzi na n'ubu mushiki ni ukuri ko Imana mwene nta haraza na n'ubu na n'ubu. Ari he? Kandi nyogosenge amaze kumpamagara none ngo ntayigeze agerayo. Cyo mbwira, nashakishije ahantu hose mvugeyo, nashakishije ntarayo ngo ntayigeze agerayo. Cyo mbwira uko tuzabigenza. Cyo mbwira. Kadutegereze, ubwo nazo Dutegereze se none ubu ngubu mu by'ukuri sicyo mbabwiraga, sicyo ubu yagiye mu bagabo, nta kindi, nta kindi, ni mu bagabo, ni mu bagabo. Ntakere. Nta ubuze ejo muri byo nagusanzemo weho yaba ari mu kinani uba warakoze ibi. Nirwa ibiki, nirwa ibiki? Manza umbwire aho uvuye, manza umbwire aho uvuye. Nirirwa ko ndakwica ahubwo. Umaze iminsi hehe kutageze kwa nyogosenge? Umaze iminsi hehe? Nahuye na mugenzi wanjye mu nzira Ndakwica, ko ndi bujye ndakwica. kumusura. Ujya kugira iki? Ariko naruha ariko mana ubu rwaruha ni ukuri mujya kugira none se wava hano umbwiye ngo ugiye gusura? Mbese ko twagiye tugahura mu Kabaga nzira ari gapfuta inshuti kiza. yanjye. Mwe. Urukuba wava hano se utagiye gusura nyogosenge? None se wa mugenzi wawe nawe wahindutse nyogosenge? Oya, ariko byari inshuti Agahinda yanjye. agahinda, uru rugo nzaruvamo, ndarubasigira ndagenda, ndarubasigira ngende. Oya, ubwo ntaho nkibashoboye. Ndarubasigira ngende, ndagiye, oya, oya, ngo gwiki ndagiye.